Banyarwanda banyarwandakazi nongeye kubasuhuza ni Mukashema Claudine kuri radiyo televiziyo yanyu yacu ubumwe. Ngiye gutangira bumvisha indirimbo ya Shyaka Gilbert Shyaka G waburiwe irengero, hanyuma n'umudamu we Dushimimana Antoinette akaba afunzwe nyuma yo gukorerwa iyica rubozo ndengakamere. Mukomere imfubyi zose ndabasuhuje kandi ndabakomeje, mukomeze mwihangane mwibuke, ariko cyane cyane mwiyubaka, twiyubaka. Uyu munsi rero ndabaganiriza utuntu duke cyane. Ndatangirira ku byo navuga ko ari itangazo. Hari abavandimwe basabiye bashaka gukora noveni, amasengesho maremare azamara ukwezi kose kwa 11, basabira umuvandimwe wacu Mukashema Esperance witabye Imana, ari we wanashinze iyi radiyo televiziyo. Abazashaka kwifatanya nabo nzabishyira kuri Facebook yanjye, tuzakomeza tubitangaze ku yandi maradiyo. Ariko hano hazajya habera kuri radiyo televiziyo ubumwe, hazajya habera misa rimwe mu cyumweru, nibijya bidushobokera abantu kuri tekinike nibajya babona akanya, kuko inama murabizi ntibyoroshye, buri muntu aba yiruka mu buzima bwe busanzwe ku buryo guhuza amasaha bitazatworohera. Gusa icyo mbasezeranyije cyo, izo misa zizajya zitambukaho rimwe na rimwe ukwezi kose, nta kuntu tuzabura kugira misa hano. Ni abantu bakoze icyo cyifuzo kubera twese twamwise Mama Rwanda, basanga ari umutegarugori wagiriye akamaro abanyarwanda benshi cyane. Yakundaga imfubyi cyane. Ni naho ubushuti bwanjye nawe navuga ko bwakomereye cyane. Yanyitaga umukobwa we. Hari izindi mfubyi nyinshi nzi yafashaga, ari kubaha morali, ari ukubafasha mu bintu byinshi cyane. Rero imfubyi zose ndabasuhuje, muzaze twifatanye dusabire uwo mubyeyi Mama Esperance Mukashema. Muri uku kwezi kwa 11, Kiliziya Gatolika ni ukwezi yahariye cy'uko gusabira abantu bitabye Imana, roho ziri mu purgatori. Ndetse ku itariki ya mbere z'ukwa 11 ho bavuga ko ari umunsi w'abatagatifu bose. Rero mu bice byinshi hazabera na za misa, ariko ku bw'umwihariko hano njyewe ku giti cyanjye nemeza ko abanyarwanda ubu ngubu dufite abatagatifu benshi cyane. Impfu bapfuyemo, uburyo bitwaye abantu baje kwica abavandimwe babo, uburyo bitwaye batabariza, bitanga, byaba ku buryo bakabitangira rwose bagahagarara bato kugira ngo mwice kanaka, aho kugira ngo mukomeze mubabaze aba bantu aba ari njye muheraho. Ibyo byarabaye, ku buryo nemeza ko mu Rwanda dufite abatagatifu benshi, aho gukomeza kureba abahandi, twahera ku bacu b'Abanyarwanda. Ibyo tuzagenda tubivugaho muri uku kwezi kwa 11,
ari nayo mpamvu rero tuzajya dushyiraho misa rimwe na rimwe uko bidushobokeye. Muri uyu munsi nanone ndakomeza gutabariza kwibuka abantu bose bakiriho bafunze, cyane cyane ndazirikana uyu muvandimwe Shyaka Gilbert n'umudamu we. Shyaka Gilbert yaburiwe irengero kugeza uyu munsi ntago leta ya Kigali yari yatubwira aho bamushyize. Noneho uyu munsi nanone umudamu we arafunze, ntago tuzi amakuru ye aho afungiwe. Mu cyumweru gishize namenye amakuru ya Karasira ko yakubiswe ku buryo bubabaje cyane. Bafite ukuntu bamuteza abanyururu bakaza bakamwiyenzaho cyangwa se bakarwanira ahantu ari, ubundi hari ukuntu bajya bamufungira mu kazu wenyine, noneho baba bamusohoye bakamuteza abanyururu, bakaza bakamwisiritaho, bamwe bakarwana kugira ngo azabakize cyangwa bakamwigwishaho, maze bakaza bakamukubita. Deje abanyururu bakora ibyo ngibyo, ni agahinda ko kumva ko umuntu mufunga. Hariho n'abo bafunga bashaka kugira ngo bakore ako kazi. FPR nyuma y'ubu buzima hari ubundi, ibyo mujya mubyibazaho? Shyaka Gilbert niwe waririmbaga ko iyo ntebe mwicayeho mwicariye icyobo. Abantu mwese mukorana na FPR, mukora muri FPR, mwongere mwisuzume. Nababwira ngo ahubwo mwemere namwe babice cyangwa babakorere biriya, aho kugira ngo mukomeze mugire nabi. Muri guhemukira u Rwanda rw'ejo. Dukunda kuvuga ngo icyaha ni gatozi, nibyo koko, ariko abana banyu bazagenda n'ipfunwe. Ndibaza nabyo mwabitekerezaho kuko abenshi murubatse, abenshi muri ababyeyi. Mu kanya nasomaga ibarwa Muzehe Matata ukuriye CLIR yandikiye Jano ukuriye RIB. Mu biganiro bye buri gihe aramuvuga, amubwira ati ako kazi ukora ni kabi cyane, karutwa no kuba kuba mu kigingi, karutwa no kuba wagenda ugacuruza mu isoko, karutwa no kuba waba umuzunguzayi, karutwa no kuba watwara igare, umunyonzi, aho kugira ngo ukomeze ubabaze abana b'Abanyarwanda uzi neza ko ntacyo bakoze. Ni agahomamunwa, ni ibintu bibabaje cyane, ariko ntabwo ari wowe wenyine uri muri izo nzego. Ejo bundi nanditse kuri Facebook ukuntu ba Evode bashyiraho amategeko yo kubabaza Abanyarwanda ngo kugira ngo bashimishe ingoma. Ukuntu Bamporiki bacinya inkoro ngo kugira ngo bashimishe ingoma, bavuga amagambo y'urukozasoni, bagambanira. Bamporiki niwe wagiye kugambanira Idamange, Bamporiki niwe wagambaniye Kizito, ariko nuko ari mwebwe beje bundi. Ubugambanyi mu Banyarwanda bwatangiye kuva kera. Abanyarwanda rero nibarekeraho kugambanirana, nibarekeraho ubwicanyi, nibarekeraho kubabaza abana b'Abanyarwanda. Uyu munsi nashakaga no kubabwira ukuntu muri aho bita ngo ni Rubavu abaturage bamerewe nabi cyane. Mu minsi ishize sinzi niba mwarabonye iyo video, mwabonye ukuntu hariya hepfo ku ruganda ahantu bakorera amazi muri Rubavu basanze umuntu barabeshya ngo yiyahuye, ariko abaturage bavugaga ukuntu ameze amanitse, bo bavugaga ko bigaragara ko umuntu wiyahuye yaba atameze kuriya. Icyo ni kimwe. Mwabonye ukuntu bazirika abantu akandoye, mwumvise ukuntu bambuka hariya ku mupaka wa Goma bakabeshya ngo bakurikiye abantu
ngo bagiye gucora, niko babyita hariya, ni ukuvuga ko bagiye kuzana imari muri Kongo ku buryo butemewe n'amategeko, ngo maze bakabakurikira bakabarasa, ngo ababatorotse bakabakurikira, ariko bakozwe n'ikimwaro. Abasirikare baragaragaye barimo gusahura ingo z'abaturage b'abakongomani. Ntabwo byigeze bibaho mu mateka y'u Rwanda, aho abasirikare bita ngo ni ingabo, nduzi ko ari za FPR, nta nubwo ari iz'igihugu, bajya gusahura abaturage b'abakongomani n'intambara bamazemo iminsi, bakajya gusahura ibitaro by'imiti, bakajya kwiba imiti. Ingabo za FPR bita ngo ni ingabo z'igihugu. Birababaje cyane ariko biranasekeje. Abasirikare bajya kwiba imiti, abasirikare binjira mu nzu z'abaturage b'abakongomani, ni agahomamunwa. Si ukubabeshya, byaransekeje kubona ngo ni ingabo za FPR zigiye kwiba, gusahura muri Kongo, mu bakongomani hariya hirya. Abakongomani barabamwajije, babavugiriza induru, abaturage badafite, nta nubwo abakongomani rero nta nubwo bazi no gutera amabuye, bazi kuvuza induru pe. Banyarwanda tubigireho, tuvugirize induru akari agatsiko k'abicanyi n'amabandi, bageraho naho bajya kwiba abaturage b'abaturanyi. Ni akumiro. Ngo ni abasirikare b'igihugu. Abasirikare ba FPR ntabwo ari ab'igihugu, ni igihugu ubu ngubu ni icuraburindi, ntabwo ari igihugu. FPR uri gusiga amateka mabi cyane. Haracyari igihe, n'uyu munsi abanyarwanda ni abantu beza cyane, bakubabarira FPR uhagarariwe n'izo nzego zose z'abajano kuri RIB n'abandi bose, abadepite, abasenateri, abacamanza, ababurugumesi, ba meya nk'uko mubyita. Murakabije, ni murekeraho kubabaza abana b'abanyarwanda. Mu Rwanda, muri Rubavu, mwabasahuye amasambu yose yuzuyemo ibikingi, asigaye mwayubatsemo imidugudu y'abavuye ngo i Masisi. Ndibaza ko nabo bari abanyarwanda, kandi Masisi hari insekirite koko itejwe namwe FPR, kugira ngo mubone uko mujya gusahura Kongo. Ariko mwaraje mwambura abaturage imirima yabo, murangije mutuza abantu bavuye i Masisi nta ngurane. Ubwo murumva mutari guteranya abana b'abanyarwanda? None mugeze aho mubicisha inzara, nta kujya muri Kongo, nta proje bashobora gukora ngo inoge, ntago bashobora guhinga, sebeyi irabitwara, pfundira bitwara, nta bagoronome, nta kugomera. Banyarwanda namwe nimwimenye, bari kubateza inzara. Iyo umuntu afite inzara ikomeye cyane, ntabwo ashobora gutekereza. Nimudakuraho FPR ngo mutegereje amahanga. Amahanga yahaye FPR intwaro, na n'ubu ikibahereza intwaro, ngo mutegereje amahanga. Ubushize narabivuze, ndi kubabwira ntimwirwaneho mukore revolution. Hari umuntu wantumye wo muri Rubavu ngo Claudine niyicecekere ngo ntagaze ibyacu. Ndabizi. None si ibingibi ndi kuvuga niwe wabimbwiye ko yambwiye ngo nicecekere gusa. Ibyaho ndabizi, narahabaye, narahakuriye. FPR ujya kwentimida abantu ngo nibahereza Claudine amakuru. Bariya abana twarasangiye saa 6 ku ishuri, twakinnye pase, twakinnye ikibariko. Ubu ngubu nta kindi nabamarira uretse kubatabariza. Barabizi neza ko ababyeyi banjye bazize ko babavugiraga, bakabwira uwari abaprefe, bari inshuti zacu, twarabahishe.
bakabwira nimusigeho mwikoreshwa na FPR iri kurimbura abantu. Bakajya ku kiliziya ku Nyundo bakinginga abapadiri. Aba bantu muri kwimuka Lisitiya ntago ari bo bakoze ubwicanyi bwa hano ku Nyundo. Ubwicanyi bwo ku Nyundo abantu babukoze turabazi, ni abantu bari Ingegera, ni ba Kidumu, ni ba Seresi. Ni abantu bari Ingegera n'amabandi n'ubundi babitaga imvumbuzwa amahiri. Abantu bo ku Nyundo bahishe, barabahishe, batangaho amafaranga menshi cyane, ariko ariya mabandi araza arababiba. Nagira ngo mbwire n'abantu bose batanga ubuhamya bw'iwabo bw'ibyo babayemo, buri muntu ajye kaparika, buri muntu uko iwabo byagenze, maze ahereza ijambo n'abandi bavuga ukuntu nabo iwabo byabagendekeye. Ntabwo ibyabereye ku Kibuye aribyo byabereye ku Nyundo, aribyo byabereye i Gitarama, aribyo byabereye i Gikongoro, aribyo byabereye i Kigali. Ngewe ndavuga ibyo ku Nyundo ukuntu ari amabandi muri 1994 yayiraye mu Batutsi arabica, ariko abaturage b'Abahutu barabahishe, baraza barababaka ku ngufu, nabo benshi bagiye kubica. Muri 1995 Abatutsi basigaye, FPR iraza iraboshya, bagirira nabi abashoboye kubahisha. Wenda hari n'abihishe wenda mu Kigunda, ariko kuba warihishe mu Kibara abantu ntibagufatishe, nabyo bari bakwiye kubishimirwa. Abakwirukankagaho nabo guhanwa bihanukiriwe, inzego zihana zikabahana. Ariko FPR reka guteranya abantu bo ku Nyundo, reka guteranya abaturage. Abantu bakoraga uko bashoboye hariya ku Nyundo, twarabanaga mu mahoro. Nta rukundo rwo gushorerana wenda ruhari, ariko twarubahanaga uko dushoboye, nta wenderanyije undi uretse ayo mabandi. N'ayo mabandi yabaga yateye, abantu barazaga bakayahosha rwose, abaturage bagashyira hamwe bagakora amanama, bakamenya ayo mabandi agahanwa. Rero FPR abantu bahariya muri Rubavu urabageretse, ariko ntago z'abagoyi, ni ba Munda nikure niko bita abana babo, ni ba Karimunda niko bita abana babo. Umunsi bazaguhagurukana FPR, muhaguruke mubyigeho neza, mukora amanama mu ngo zanyu, mwisuganye. FPR ishaka kubarimbura, kubicisha inzara. Amasambu, imirima yanyu yose yuzuyemo ibikingi barayitwaye, amazu yanyu yarahirimye, nta proje mukora. Mutegereje iki ngo muhagurukane bariya abantu? Mwisuganye, ngewe turi kumwe, mwisuganye turi kumwe. FPR tugomba kwirandurana n'imizi hariya, bariya abantu baza bakabakubita bakabashyiraho kandoyi. Mubahagurukane, mubabwire stop, birashoboka. Abaturage ni mwebwe, dore ejo bundi ngo batoye ubuyobozi bwo hasi. Mutangire mubabwize ukuri, mubabwire bati nimurekeraho, mwaratwiciye, dusigaye turi imfubyi, nta bene nyoko mukigira, ubu ngubu noneho mwarabyaye, musigaranye abana banyu gusa, n'abo bana batagishobora kwiga ishuri rizima. Mubabwire stop, barekeraho. Naho ubundi akazi muzakikorere ni revolution, nta wundi muti, kandi revolution y'amahoro. Rimwe muzange kujya mwese kujya mu nsengero. Tuzakomeza tuganire, tubyige uko tugomba kubigenza. Bana twiganye, bana twakuranye, dore dusigaye turi imfubyi twese, ntawe ukigira umubyeyi. Turi kumwe, dukomeze duhana amakuru. Hariya mu Rugerero bahashyize ngo ribu, bahashyize ngo urwibutso. Abacu barimo ni bande? Ofisiyeroma si abacu nyine bagiye bakabataburura hariya ku
ku kibuga cy'indege abantu biciye muri stade. Nababwiye ko muri iyi minsi nzababwira amakuru y'ukuntu iyo histoire yagenze. Bafata abantu bose babashyira muri stade, abarokotsemo ni bake cyane. Amakuru barayambwiye nzayababwira. Aho babafashe bakagenda kubarunda, none bakaba barabakuyemo bakabashyira muri ruriya rwibutso rwo mu Rugerero. Imirima urwibutso rurimo ba nyirarwo ntago bigeze babona ingurane. Ibyo byose ni ukubashavuza. Abantu biciye hariya hejuru ku Nkama bavuye mu Rugerero bahunga FPR yanyuraga ku mazu yose ikica abantu bakiruka bakazamuka ku Nkama. Abahapfiriye murabazi, urugo baguyemo muraruzi. Byose biri ku mutima yanyu, mwikomeza gushenguka. Dusigaye turi imfubyi, turi bake. Ibitambo bigomba kuboneka. Nanjye hano ndi kuvuga menace ndazifite nyinshi cyane, ariko ntago nzigera nceceka. FPR itari yarekeraho gukoresha kandoyi, kwambura abaturage imirima, mutari guhinga sebe yiri kubitwara. Abantu hariya barakennye biteye ubwoba. Ubwo bukene bari kubashyiramo nuko kugira ngo babice mu bwonko. Ikintu musigaranye cyonyine ni ukumbwira amakuru, ubundi tukajya inama tukareba uburyo twikiza revolution izahere mu Bugoyi. Amakuru abantu bamenya hano kuri internet, kuri Facebook n'ahandi nayacyuma, nayavugira iby'i Kigali. Uyu munsi wa mubyeyi Innocent amaze kwibagirana, yasize abana baragiye bentimida umugabo we. Ariko abantu bo muri kariya gace mwongere mwegerane nk'uko mwatabaye ajye gushyingura uriya musaza we, mwabonye ukuntu yakoze uko ashoboye akajya kumushaka. Mukomeze mwegerane, muhana amakuru, muyampereze, ubundi revolution mu gihugu cyose tuzahagurukire rimwe. Umunsi umwe ku cyumweru babona insengero zose nta muntu n'umwe ugiyeyo. Revolution mu mutuzo niyo izabashobora. Turebe ko bazabasanga mu mazu yanyu bakica umwe nk'uko babigenje. Icyo gihe cyararangiye. Hari abazasigara uko muzica kose, nta bapfira gushira. Hari abazasigara, kandi bazasigarana amahoro. Nashaka gusozereza ku magambo Shyaka Gilbert yavuze ngo korana n'abashaka, abatakumva ubareke. Korana n'abashaka, abatakumva ubareke. Niyo mpamvu iyi radio yitwa Radio Television Ubumwe. Ntago ari ngombwa ko twese abanyarwanda twese tujya hamwe, ariko abashaka bumva ibitekerezo byo kurwanya FPR n'agatsiko kayo barekeraho gufungira abantu ubusa. Nimuze dushyire hamwe mu Rwanda mu mpande zose, bake beza. Murakoze, mupartage, mushyireho like, muduhereze ibitekerezo byanyu. Nagiraga ngo nongere nibutse itangazo natangiriyeho ry'uko kuva ku itariki ya 1 z'ukwa 11 hagiye gutangira ukwezi k'umwihariko abanyarwanda abakunda Madame Esperance Mukashema, Mama Rwanda, bagiye gukora noveni yo kumusabira. Amasengesho azajya aba buri munsi, misa zizajya ziba buri munsi, ariko hano kuri Radio Television Ubumwe tuzajya tuhashyira byibura rimwe mu cyumweru uko bizadushobokera. Noneho hazajya habera n'ibiganiro bya bamwe muri abo bari gutegura, bari gukora iryo sengesho rirerire, ariko ntago ari we wenyine bazasabira, nuko babimwitiriye. Murabizi ukuntu yakundaga abanyarwanda, yakundaga abantu bababaye, yakundaga imfubyi. Ni ukuvuga ko imfubyi zose tuzasabira ababyeyi bazo, abavandimwe bazo. Ni ukwezi ko gusabira abantu bose bishwe mu Rwanda, ariko bihagarariwe cyane cyane umubyeyi mukuru Mama Rwanda,
mama Esperance. Murakoze, murakarama, mukomeze mwihangane, mukomere, nta bapfira gushira kandi ikibi tuzakirimbura, ntago twasigariye ubusa. Murakoze.